idiot qua bonye, ni dot compise. Idon ni wawe, wami koze. Tu fiti bihanya, bimit kwe mezan, bidute. Wasuye Lazaro amaze kane mumva uzuru umwana wa Yayiro turahamya gukomera kwawe Imana we turahamya imbaraga Imirimo yawe nibitangaza udukorera ni byinshi imirimo yawe nibitangaza udukorera Rebeka rero turagusuhuje cyane nanjye nishimiye kubona rwose najyaga numva uririmba uturirimbo twinshi cyane ariko uyu munsi rwose buryo nsanze ufite impano ihambaye cyane hanyuma wabwira abadukurikiye ese ubundi amazina yawe witwa nde ndabona hano ni mu rugo tugusanze ubaho ute mu buzima busanzwe nitwa Ndayizeye Rebeka nkunda kuririmba indirimbo z'Imana gutya nari mvuye ku ishuri nari ndi guhimba uturirimbo nyine kubera ko numva ariyo talent yanjye none se kuki uhimba indirimbo wenyine nta bandi bantu mufatanya ni wowe gusa wenyine gusa uzihimba kandi ziririmbira ni njye njyenyine Ubuse tugusanze iwanyu rero ndabona hafunguye wamise bagiye hehe bo bagiye mu kazi ubwo ndabategereje ubwo kugira ngo bagere aha ngaha barasanga wenda hari maze guhimba nk'indirimbo ubundi se wiga hehe cyangwa wiga makangahe niga muri groupe scolaire rw'inyoni niga muri senior 5 MCE yewe urakaze amashuri ndo kuyarangiza rwose ubwo se kwiga no kuririmba ubifatanya ute okay umwanya w'amasomo nyine ndiga yo nagiye ku ishuri nkagira amasaha yo kuririmba nayo kwiga ubwo nyine nkabifatanya uravuze ko ufite nyine impano yo guhanga turanabibona cyane na karakarimba kabinumvisha ari keza none se ubundi uteretse iyo ndirimbo gusa turamya gukomera indi ndirimbo wenda izindi waba ufite ni nk'izihe mfite indirimbo nyinshi ariko wenda hari murantunguye hariyo nshobora kuba nibuka aka kanya mu buzima busanzwe njya mpimba n'izisi bitewe n'uburyo ndi kwiyumva ni nk'iyihe ese kucyo nsize kandi uzi ko nkukunda ni wewe niyumvamo ndagukunda by'ukuri nasitariye mu rukundo kandi ni wowe nshaka ndagukunda ndagukunda by'ukuri
Yewe Rebeka, ni ukuri urakaze cyane. Hanyuma none se indirimbo, gukora indirimbo yabiguruhije cyane, kujya muri studio. Ese wenda waba ufite igitekerezo cyangwa se intumbero yo kuzajyana indirimbo zawe muri studio? Ndayifite cyane rwose. Buriya ni uko aba ari ubushobozi bukeya, na n'ubu mba narazisohoye Ni ikihe kintu wifuza rero wenda nk'abantu bakumva, wabwira iki abantu bakumva, bagufasha iki? Ni ikihe kintu wabwira abantu bakumva? bamfasha nko ku nkazamuka, wenda hari nanjye nkagera ku rwego nk'ubwo abandi bahanzi cyangwa njye nkabarenga. Niwe muhanzi se wumva ukunda cyane, wenda wumva wakwigana, wenda ukumva mbese ukwinspira muri rusange? Hari Knowless, hari Gentil Misigaro, abantu nk'abo mbese. Urabakunda cyane muri rusange? Turahamya gukomera kwawe Mana we, turahamya imbaraga zawe Mana we, imirimo yawe n'ibitangaza udukorera ni byinshi. Hari ibyo twabonye n'ibyo twumvise, ibyo ni wowe wabikoze. Ni byiza cyane. Ubundi watangiye kuririmba ufite imyaka ingahe? Navuga ko wenda hari nkivuka navutse ndirimba kubera ko narabikundaga cyane. Uvutse uririmba? Urabeshye nawe. None se wavutse uririmba, iyo umuntu avuka atangira kuririmba, cyangwa wenda ntabwo wabyibuka igihe watangiye kuririmbira? Oya, ndabyibuka kubera ko natangiye ndi umwana mutoya, nabaga muri korali, na n'ubu ndanacyayirimo. Mbese narabikunze cyane kugeza na n'ubu. Kandi impano yawe rwose ukaba wifuza ko igera ahantu hose. Yego. Hanyuma rero uyu munsi wagize amahirwe yo kuza kuri icyo bita Bushake TV, hano kuri Bushake TV. Ubwo ni ukuvuga ngo tujya tubwira abantu indirimbo zawe rwose bazimenye. Nawe icyo ugiye gukora ni ugushaka izindi nyinshi cyane, ntuzagire ikibazo. Tujya tubwira abantu baze bazirebe, bagusure, bamenye Rebeka uwo ari we. Hajya Rebeka wiga amaka angahe? 5 MCE. Muri groupe scolaire? Mu karere kahe? Umurenge? Ni Kivu. Urakoze cyane Rebeka. Rero ubona ko tuzakubera abavugizi, tujye tubwira abantu indirimbo zawe. Urakoze cyane. Yego, murakoze nawe. Sawa.